Ikaze mu ikinamico umurage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembero urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murera ndetse na Cyuza barabaramutsa. Nahabo mu mirambi ya Nyarwaya bo ngo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico umurage maze ubigireho byinshi byubaka. Izuba riva, imvura igwa, kivumbi nzamubona kandi nzamuhana. Aranyihisha ubutitsa akanwe pakwepa umunsi ku munsi. Ariko umunsi namubonye, azahita yibagirwa gusambana. Singaho ndi. Ushaka uzamubabarire rwose papa. Ubabarira mubabarira miki. Ahubwo natwe twisubireho. Papa, nukuri sinzongera kumuvugisha. Kandi narabikubwiye. Wowe urabeshya kwini mukobwa wanjye maze kumenya. Ntabwo nkubeshya papa. Amagambo umbwira nibyo ukora bitandukanye kure. Ugenda uhindagurika umunsi ku munsi kandi bituma niheba. Urumva neza? Papa kwi. Turaganira kandi ko atazongera gukundana pe. Kuri ntabwo arukubeye. Se wabyemeza. Nongera kumva navuganye na Kivumbu zamane papa. Rwose ntago ari ukukubeye. Umva. Ushobora kutavugana na ukavugana n'undi mugabo. Kwi. Izimye ya televiziyo hanyuma usobanure neza ukuntu byagenze. Ariko urahita umubabarira. Naramubabariye. Naramubabariye nituba twicaye gutya. Gusa umuntu narababarira ni Kivumbi na nyoko Kagoyire. Ngaho mbwira mbwira. Ariko kwibwira papa wawe kandi umubwize ukuri. Nta mbwize ukuri papa. Warakoze kumbabarira. None se Kivumbi yaranshutse ngo amfitiye ubutumwa. Hanyuma njye aho yabaga turicara nyine turaganira hatangira kumpa inzoga. Aguha inzoga? Mbese cyane nagutsindishije. Ariko asanzwe anazinywa kwi. Nyine we yamaye ibisindisha cyane. Maze ngiye kubona mbona akuyemo imyenda akambwira ngo nimukoreho. Akajya anyegera maze nkanga. Maze ukanga gute se? Nyine narangaga ariko agakomeza ambwira ngo nindekanyereke. Shaka nakumira ko. Maze andusha imbaraga aguramo ikariso. Kwase nawe ntubyumva. Yari yasize. Ubu ndenzirika amaboko. Mfuko munwa ndyama hejuru. Niko kwi. Ntiwavuze induru koko kwi. Nunaze ko yari yapfutse munwa. Gyore cyawe byakurikiye ubwo ngenda byumva. Icyara gusambanyije nta kabuza. Hanyuma se nyuma yaho. Nyuma yaho yaje iwacu. Nyuma Nkugiye yarwaraga nyine nkamujyana kwa muganga. Utambwiye. Nyine narababaraga ahantu hose. Ndatinya ko wabimenya numvaga wanyica. None se kwi babarubwize ukuri. Mwakoresha agakingirizo. Ntabwo mbizi. Sinyibuka pe. Kuko yari yanziritse nataye ubwenge. Papa kwi. Muranyumvira koko. Icyo gihe twahise tujya kwa muganga. Bigenda bite? Cyagiye basanga adatwite. Ariko nta n'indwara yamuteye. Sigiye nanjye nari guhita mbikubwira ariko. Jessica nyumva neza. Ntabwo wagombaga kumisha ibintu nk'ibyo. Urumva neza? None iki? Kwini nyine yari yambujije ngo simbikubwire. None se kwi. Urumva umeze gute koko? Papa, numva nagakiro. Akambere ngifite. Ndakureba nkagira isoni. Numva sinyiguhesheje agaciro nka mbere. Ntabwo nyiri isugi. Sinyiri n'umukobwa wo kwizerwa na papa wanjye. Naracumuye mbabarira papa. Gusa mubabarire papa. Mubabarire pe. Kandi ubikore ubivanye ku mutima. Wongere umugirire icyizere papa kwi. Niko se kwi. Umva warakuye mu isomo koko. Nukuri papa nakuye mu isomo. Irihe nyine? Ry'uko gusambana ari bibi bibabaza ababyeyi. Ntibatesha agaciro ababikoze. None se. Mama wawe si ibi byose arabizi? Simbizi. Ariko we ntabwo turabiganiraho. Koko ko ibindi abigira ne koko. Papa kwireka ntahe. Ariko mama yari yambwiye ngo niba bishoboka umuntu umeho.
ndaza kuza kureba ko mugeraho ari kumubwira sibyo kwini ndeba mu maso mbwira urumva utazongera kumbabaza ngo babarire ntabwo nzongera nukuri ese uzi uko ngukunda kuko kwini ndabizi papa ntabwo nzongera kukubabaza ngiye kureka ikivumbi nukuri kw'imana aho bareka kwishora mu nkundo uracyari mutuka papa ubu udashaka si ikivumbi gusa kubera ari ururara nkundanye n'undi muntu hari ikibazo Ese ko se kamarigo? Ko tararo kagi. Usiga ari umuvuga butumwa? Niko mbwira. Neho pastor wicyuza bavuze. Nase kubera iki marigo? Ibi bitabo byose subufite cyampaye nkarero. Kandi rwose wambaye neza mbese ufunzemo bye. Uzi kumeze nk'akadahumbe kamwe. Uranyumvira ra? Ahubwo ngwi no wicare hano nawe rwose nkwereke uko bimeze muri ibi bitabo. Ibyo bitabo se ni bitabo nyabaki? Ngenure. Kandi kagi ninza ngasanga ari amafuti ndagucucupa ikamenye byawe yahaye ngo ntugura urumva ndaguca rimwe nushaka ndakaza ngucabire nyanziza yagushahura none wicara hano rwose wumve rwose nyumva ntacyo bigufashije wende baguhe iryo cupa rwose ndaryishura ngiye rwose ariko se ubundi ibi bitabo bikuyeheye mbikuye mu nama yiga ku burenganzira bw'abana hara ku karere umva mubeshye yayabawe nande komeye wacu yagiye muhugurwa ibudembe mbizi urumva Eraganya ndakurikira wowe amakuru yose mba nyibitseho. Amakuru y'abayobozi cyane cyane. Umva hari intumwa ziturutse muri UNICEF. Ndetse n'iziturutse mu nama y'igihugu y'abana. Ndetse na polisi ishami rishinzwe isange One Stop Center. Ubwo se kuki bahisemo kuza gukorera iyo nama hano murera kandi nta kibazo cy'abana b'inzererezo dufite. Ibyo bivuze iki? Ngo iki marigo? Iki se? Batugaragaraje imibare. Yahani wacu murere musanga hare musanga twebwe dufite abana benshi bavuye mu ishuri dufite abana bakora imirimo ivunanye tukagira abana bashorwa mu ngizombe ko yibagije abana bajyanwa gukora imirimo za budembe mu ngo ibyo vuze byose urabeshye ariko kagi ubwo ibyo bigambo ntagara wagiye kubivuga ko segayo warigeze bavugirije yewe ni inshuti y'umuryango kandi nkora akazi kanje neza urakabye gusa icyo nakubwira kugabanya rwose urujya n'uruza rw'abantu bazana abana hano mu kabari akabari kawe hano kashizwe ku rutonde ubwo urashaka kumpombya nakumvisha ayo matiku nayiki imibarira bigaragara nayiki ntangiye kunguka mutakabari kamarigo ariko batiko abanyamurera muzageza he kuki nta cyapa kibuza abana batarageza imyaka 18 kibabuza kwinjira hano mu kabari kawe umva nkubwira kagi kuki ntacyo wamanitse ukomeze kuntoneka ngiye nkora business narabikubwiye hano takura imbwa yiruka ndashyira ibyapa se none nzazinywa Kangize brochette nzazirya. Ntushaka rwose umponde sinoga marigo. Ndaguhonda ahubwo cyane. Eh? Ahubwo akira tudutabuze kudushyira hagaragara. Abantu bajye badusoma. None ibi none uraza kwimanika bose bajye bamenya uburenganzira bw'umwana. Kagi, ngiye kukwereka aho mbera mubi. Urumva? Eh? Ngiye uratsenza kure. Yavise. Fashe. Ariko urabishyeshe marigo ariko havari fashe. Kandi wa mugore uduka kandi uzikora. Fashe. Akasaka songo ihora. Urumva hoba wahereye. Ndabije koko kandi kindi ntukanyuta umugore ntago ndumugore wawe. None se nagura umugore. Ibyo bihamagara nyiranziza we musangira umutungo wacu. Eh? Ndabona undi abanabirekana isokere da. Igendere. Gusumenye ko rwose bitazagarukira hanga. Ntago bizarangira gutyo. Zana Ariko sababa fara ko wishiri bibikapa. Igikapa cyagutaje. Ariko ndekuraske. Anyishira fanta wangu. Wireba mari, wireba mari go, wireba mu, wireba mu. Babara rwose nakwikinze ntukore. Ariko se ahusi bindi bikira. Akira muhishura ariko rwose mbabarira. Ntugire na kimwe rwose uca rwose ndakwinginze. Babara rwose. Ubaya nangahe, ubaya nangahe. Hayi. Ubaya nangahe. Kijumi 500. Hiki. Icupa rimwe ryanje. Rimwe rya fanta. Na unzoga imwe yawe. Da, genda kagenda. Ese kandi. Uriya wapfuye heshe. Mujya mundura ukuntu twaguye. Mujya mundura kagi. Kagi genda. Ariko uzababwire ko muri injira hit bar twihagaze urumva? Ko genda. Genda genda. Sakurisha gusa. Ngugeze utagasa? Sache ni mushaka moje mumenya. Ngugeze ute? Jewe ndakaza n'uyu. Tonde rero nawe akaroga cyana fe. Sindi kuri kwa Mariya Rwanda. Urumva? Iki? Aha ni kwa Mariya. Ndavuze ngo ndi gitangaza. Kandi umuntu wese washaka kunyitenda kambaza ibintu bidashinga nahitamo agusoza. Ah, reka. Moje munyita nyine. Umuntu meza
wavuye kwa nyamuzinda munenye ese ubu wongwerehe ko mbona zakwishe umenye wanazikara byahari mariko tasiyo tasiki tasiyo ibyo nago bikureba ahubwo ngana na konzawe ko fitinyo tanumvimereye nawe wambari ko nazongera noneho nokuri nyariye nibisiga hari ese ubu rero nakagiye mu mayimo pangiriki Gomu sile ariya ngo mutunganya na gasopo soko nugo rwago rwawe kurekira kagatoki urumva naho kagimba nta kagimba nta umwese muri tashamu pu murera yabusa bakavuga singo aragaruse ngo mupange none se nigenje unyinyo nzoka we koko nokuri kumana mbarega ndimfubiye genda fubiye siki ariya ngo mashaka kuzamfungisha umva niko ngubwiye ugu butwaye mujyana mute kaji Ugwe gutware mugire namute niko gasa ntawe umuntu yabagufisha umwanje namute ariko ko ntawe umuntu yabona hanga ha kanene yiparise koke umuntu yagiye na parise hanga hiragana hi ubwo ratangiye wowe wazanye motone ngombwe iki eh kombona wapanze ibisorori byinshi byose urabyarurira mu kanya ii aho gukibazo nuko mbona bimwe mpfundikizo yabyo itagifata neza mfite ubwoba ko bigenda bimeneka Uyu mugoro basushyiriye abandi biryo komenyereye kugaburira abashonje bose bo muri cyuzo. Harabona ari maze iminsi neganya ariko imugoro basubaho bari kuri gahunda. None se kwari byinshi ubijyanye. Tuvuga se ko yabagiye ko tugomba kujya muri Savena mu bitaro bikuru. Niyo mpamvu y'ibyo bisorori byose se? Ee. Umuntu uri gutora gategese niyo yabirya ntiyabimara. Natetse ibinyuranye kugira ngo bimwe nibimunanira afata ibindi. Ee. Kugero nk'ibi bisusa byanze yafata kubihaza. Ah ibyo so gukabya no gusesagura kanya Nge ariko siko mbibona Eh kuko ni ngombwa ko save nabo nimpagije kandi birimo intungamubiri zose ngo yisubire vuba Nata nabimara kandi ibindi pangara sarabitahana abana babirye Ah icyakoze birahumura neza cyane nk'ibiryoshye koko Nibyo reka nkujaburire noneho wowe gukomeza kubirisha amaso gusa Ahubwo byarure twirire kuko nubundi ho nize save rero arabirye abonye ari wowe bizanya Ibyo ndabize niyo mpamvu numvaga rero uri bubijyana Urumva se nimbijyana ari gutekereza ko ari njye wabitetse. Ha ni hahandi yabimena mu maso kuva bivuye muri uru rugo. Ariko se undi mikwe ndakumva. Ntaho kwibona koko ubona nakora iki? Yemwe bahani. Ngo ninde. Yemwe kwa mikweje. Ko wenda kunkurira urugi nibi iki kigumira we. Ntabwo yariko. Ego man. Niko. Ko wenda gakunkurira urugi. Wagi ukomanga mu kinyabupfura kiguni. Se ko mbona mwiteretse ibiryo mwatuje nkaho mutazi ibyabaye. Kuzuca ibiko bakiguni habaye iki? Cyangwa unyuze hari hafi umva birahumuruza nibikabyo ngo ukunde winjire hano sha. Kandi nuko mwakomeje kumfata umva. Wende ibiryo byo ndaza kubaza amakuru yabyo nyuma ariko nange hari andi makuru narinzanye kandi si meza namba. Si meza rwose. None se uko tatubwira nyine? Ngo habaye iki? Yerega ni mutabare, umukecuru wanyumenya hari bwa muyaganye. Mbega gusa rushaje we. Bigenze gute kiguni? Yewe. Nyamara ni mutabare mukabwi matarakuri bara akambara ubusa kabunuza ku musozi rwose. Yebaba we. Mutabare. Birabibyuya we. Uti umukecuru ari? Ni kwegegera vuba rwose. Ubonye meza atese kiguni? Ari he? Hoje tugende kiguni. Uhoje tuyo nijya kunyirika wari. Ubye none se urashaka kugenda utariye mikwe. Ari kumva nawe ra. Urumva nariye niyo nkuru maze kutubwira koko kiguni. Erega nako nsiza zenguruka hirya no hino abwira abantu bose ngo Saverina yicye umwana mu nda. Yaramaze mbese kunyira mu maduka yose agenda abwira abantu hari haruguru hose. Ye? Ubwo sibyo byari ngombwa kugenda abibwira abahisi n'abagenzi koko? Ari kuvuga ngo Saverina ngo ashobora no gupfa ko kandi ngo byose ngo ni amarozi ariko ubwo nturi gushyiramo n'umunyu ngo ukabye inkuru kiguni ibintu niko bimeze ibyo bintu rwose mama ntiyabivuga ku gasozi kandi ari no kuvuga ngo abana be ntimukimwumva ngo niyo mpamvu ngo aje gutabaza ngo abanyacyuza bose ngo umugabo yajyaga kamera akiriho mikwe ibintu birakomeye nyamara ndumva ibintu bishobora kuba bikomeye wanyaruka ukajya kureba umva mikwe niba ugira ngo ndakubeshye ahamagara mirindi umubaze twari turi kumwe mukabwe imbari kugenda asaba abanyacyuza bose kumufasha ngo kwivuna umwanzi ngo iki iki muhamagara bose yavugaga amazina asobanura neza uwo mwanzi wari we yagiye mpavuye nta waravuga mu byukuri ariko ari kuvuga ngo abanyacyuza ngo baguye mu mutego ngo kuko umuntu wo mu ruzingo agenda yiyorobeka cyuceka kiguni rekira ibyo bigambo twakumvise ratakanya ndakumva shyira vuba ibyo biryo mu isoro rumpenge muri urumva se none sa venere byemereme kwe None se mikwe bya biryo murabijyanye se Naha dusubikiye kinamico murageye uyu munsi
yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsiko usigaranye ashire. Ni kuri Radio Isangano kuwa mbere, kuwa kane ndetse no kuwa gatandatu saa 12:30 z'umugoroba. Ikinamico Umurage muyigezweho n'Umurage Communication for Development ifatanyije na Population Media Center ku nkunga ya UNICEF.